Mwese abadukurikiye bari ku migabane y'isi itandukanye, turabakiriye kandi turabasuhuje ngo Uwiteka abahire kandi abahe umugisha. Tunejejwe no kubana namwe muri uyu mugoroba igihe tugiye gufatanya muri gahunda. Nitwa Gashema, nanone turabana na mwene Data uraza kutwibwira mu kanya. Mushobora kutwandikira ibitekerezo byanyu ndetse n'ibibazo byanyu kuri uyu murongo munsi muri comment, tukabasha kubisubiza ndetse no kubyakira. Aho ni karibu mwene Data yakomeza n'ikiganiro. Murakoze cyane. Reka dushime Imana kuba iturinze tukaba turi bazima, izina ryayo rihabwe icyubahiro. Muri uyu mugoroba tunejejwe no kuba turi kumwe namwe twigana ijambo ry'Imana. Rero ntabwo turi buze gutinda, ahubwo turabanza twabibwira amazina ni Ndayisaba John. Aho duherereye ni muri leta ya Michigani, tukaba tugiye gufatanya mu ijambo ry'Imana muri uyu mugoroba. Ijambo ry'Imana turi bwigane ritari buze kuba rirerire. Reka dusabe kugira ngo buri wese aze kurikurikirana aryiteho kugira ngo rize kugira icyo rimarira buri wese. Reka noneho mbere yuko dukomeza dusenge hanyuma twigane ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Turagushimye muremyi wacu, tugushimiye kugira neza kwawe kwinshi guhorana natwe, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye yuko twongereye amahirwe yo kubaho, turakwinginze kugira ngo duhe no kwizuza nawe, kugira ngo ubwo ugiye kugaruka uzasange twarakwiteguye. Dushime izina ryawe. Aya masaha tugiye kwiga ijambo ryawe, uzubane natwe, utuyobore, duhe kumva no kumvira. Tubigusabye mu izina rya Yesu, amen. Amen. Reka twongere tubaramutse nanone mu izina ry'umwami wacu Uwiteka abahire. Muri uyu mwanya tugiye kwiga ijambo ry'Imana muri magufiya. Insanganyamatsiko dushaka kwigana ni ijambo riri kutubwira ngo akamaro k'ijambo ry'Imana. Akamaro k'ijambo ry'Imana iryo jambo dushaka kwigana. Ijambo ry'Imana rifite akamaro nk'aka nyiraryo. Ijambo ry'Imana rirakomeye kandi rifite icyo rimarira buri muntu wese uryakiriye mu mutima. Ngaho reka tugerageze kubyiga duhereye mu gitabo cya Yesaya igice cya 25, umurongo waho turi buze gusoma. Turaza gusoma umurongo waho wa 20. Reka tuze gusoma uyu murongo waho wa 23 maze twumve iri jambo ry'Imana. Ni ryo jambo dushaka kwigana muri uyu mugoroba riri kutubwira ngo ni akamaro k'ijambo ry'Imana. Muri kino gitabo cya Yesaya igice cyaho ni icya 45. Reka tuhagere maze tugire amagambo tuhasoma twumve. Yesaya 45, umurongo waho ni uwa 23. Haranditse ngo ndirahiye ijambo rivuye mu kanwa kanjye ni ryo jambo rikiranuka ritazavuguruzwa.
ijambo ry'Imana riratubwiye ngo hano muri Yesaya baratubwiye ngo ndirahiye ijambo rivuye mu kanwa kanjye rirakiranuka ntirizavuguruzwa. Ijambo ry'Imana ntabwo rivuguruzwa, niyo mpamvu igihe cyose rivuzwe buri muntu wese asabwa kuryumvira, buri muntu wese asabwa kuryitaho, kuko baravuze ngo bwa mbere ni uko ijambo ry'Imana rirakiranuka, nta kinyoma kiribamo. Kabiri, nta nubwo rivuguruzwa. Ni ukuvuga ngo iyo rivuze nta ukwiriye kugira ibyo yongeraho, nta n'ukwiriye kugira ibyo agabanya. Kuko mu gitabo cy'imigani baravuze ngo umuntu wese ugerageje ngo wanagerageza kugira ibyo yashaka kurivuguruzaho ngo ryamucyaha ngo maze agasanga ari umunyabinyoma. Ngaho uwo murongo reka nawo tuwusome, ni mu gitabo cy'imigani igice cyaho cya mu gitabo cy'imigani igice cyaho cya mirongo itatu mu gitabo cy'imigani igice cyaho cya mirongo itatu murongo wa gatanu haranditse ngo ijambo ry'Imana ryose riragerageza, niyo ngabo ikingira abayihungiyeho, ntukagire icyo wongera ku magambo yayo kugira ngo itagucyaha ugasanga uri umunyabinyoma. Ijambo ry'Imana tubonye neza ko mu gitabo cya Yesaya hatubwiye ngo ijambo ry'Imana rirakiranuka kandi nta nubwo rivuguruzwa. Noneho umunyamigani we Salomo aravuga ngo ijambo ry'Imana ryose riragerageza ngo kandi niyo ngabo ikingira abayihungiyeho, ngo ntukagire icyo wongera ku magambo yayo kugira ngo itagucyaha ugasanga uri umunyabinyoma. Iyo abantu Imana yaremye bagerageje gufata iby'ijambo ry'Imana, bakagerageza kugira ibyo bashaka kuryongera, bakagerageza gushaka kugira ibyo barigabanyaho, ijambo ry'Imana riravuze ngo ijambo ry'Imana ngo ryabacyaha ngo bagasanga ari abanyabinyoma. Noneho ijambo ry'Imana rifite imbaraga cyangwa se rirakomeye nka nyiraryo kandi rirakiranuka, ubwo ntirivuguruzwa kandi rirakiranuka. Ngaho twicumye imbere, iri jambo ry'Imana rifite imbaraga nk'irya nyiraryo kuko niryo ryaremye ibiriho byose. Iri jambo ry'Imana niryo ryaremye ibiriho byose, nk'uko tubisoma mu gitabo cya Yohana igice cyaho ni icya mbere. Ngaho Yohana igice cyaho ni icya mbere, harimo aya magambo nifuza gusoma. Yohana igice cyaho ni icya mbere, umurongo waho wa mbere haranditse ngo mbere na mbere hariho jambo, jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere ibintu byose ni we wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe na we. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe n'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rifite imbaraga kandi rirakiranuka. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwiye ngo ntakagire umuntu ugenderera kuryongera cyangwa se ngo arigabanye ngo kugira ritamucyaha maze agasanga ari umunyabinyoma. Ariko namwe mwitegereze muri iyi minsi ya none duhagazemo, murasanga yuko ijambo ry'Imana abantu benshi bajya bagerageza kugira ibyo bashaka kurikosoraho, ariko ni ukwibeshya cyane, kuko Imana
mu gitabo cya Yesaya yarivugiye ngo ku bantu bajye bagerageza gusa naho bashatse gukosora ijambo ry'Imana, bagashaka gusa naho bagaragaje yuko hari bimwe byatandamye, bagashaka kugira icyo bashaka kubikosora. Muri kino gitabo cya Yesaya muri uyu murongo, reka ndebe ko nawubona, ndumva ari mu gice cya 40 uhereye ku murongo waho. Reka ndebe, ni igice cya Yesaya cya 40 umurongo wa 11 n'uwa 12 niwo nshaka. Haranditse ngo ndetse n'uwa 13 ndageza aho ngaho, kuko ijambo ry'Imana rirakomeye ringanya ubushobozi na nyiraryo, kandi nanone ntawukwiriye guhangara kugerageza kugira ibyo arihinduraho cyangwa kugira ibyo agabanyaho cyangwa ngo yongere, kubera ko ijambo ry'Imana ryavuze ngo kugira ngo ritagucyaha ugasanga uri umunyabinyoma. Ngaho muri kino gitabo cya Yesaya igice cya 40 umurongo wacyo n'uwa 11 haranditse ngo, izaragira umukumbi wayo nk'umushumba, izateraniriza abana b'intama mu maboko ibaterurire mu gituza, kandi izonsa izazigenza neza. Ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushyi, akageresha ijuru intambwe z'intoki, akabona indengo yajyamo akabona indengo yajyamo umukungugu wo ku isi, agashyira imisozi mu gipimo n'udusozi akatugera mu minzani. Ninde wigeze kugenzura umwuka w'Uwiteka akamuhugura nk'umugira inama? Ninde yigeze kugisha inama, kandi ninde wigeze kumwigisha akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera, akamwigisha ubwenge akamuha uburyo bwo kwitegereza? Dore amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, agereranywa n'umukungu gufashe ku minzani, dore aterura ibirwa nk'uterura akantu gato cyane. Ngaho mwumva uyu nguyu ukomeye, uyu Uwiteka uburyo akomeye, ni nako n'ijambo rye rikomeye. Baravuze ngo ajya aterura ngo umukungugu, ndasubiramo uyu murongo ngo agereranywa, reka nsubiremo uyu murongo ngo ninde yigeze kugisha inama, kandi ninde wigeze kumwigisha akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera? Nta muntu wigeze yagira inama Imana ngo ajye yereka ngo uyu ukora uku, uyu uca imanza gutya, ahubwo iyi Mana yo ubwayo irabikora ntawe ibanje yabaza, akamwigisha ubwenge akamuha uburyo bwo kwitegereza. Ngo dore amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, amahanga yose n'intwari afite zikomeye n'ubutunzi afite bwinshi no gukomera kwayo, ngo ameze nk'igitonyanga kiri mu nyanja imbere y'Imana. Yewe, n'ibi bihugu mujya mubona bikomeye bitanga amategeko isi yose igahinda umushyitsi, ngo nabyo bimeze nk'igitonyanga mu nyanja? None bana b'Imana, umuntu ugerageza guhindura ijambo ry'Imana akagerageza kuryongera, yewe bamara no kuryongera cyangwa bakanarigabanya bakajya no kuryigisha no kubyigisha abandi, ngaho ibaze ngo wehe ubikora uri muntu ki, ko n'amahanga ubwayo ameze nk'igitonyanga mu nyanja? Ngaho haravuze ngo dore amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, agereranywa n'umukungu gufashe ku minzani. Ngaho nawe reba, ufashe umunzani ugashyiraho umukungugu, mbega uburyo ibiro byaba bikeya. None amahanga ngo ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, kandi nanone ngo agereranywa n'umukungugu ufashe ku munzani. Dore aterura ibirwa nk'uterura akantu gato cyane. Uwiteka ngo aterura
n'ibirwa ngo nk'akantu gato cyane. Aya mazi ibi birwa, iyi migezi minini mubona witeka iroroheje cyane ngo ajya yiterura nk'akantu gato cyane. None ijambo ry'Imana rikomeye nka nyiraryo rero. Ntihakagire uryongera cyangwa ngo arigabanye kugira ngo ritamucyaha agasanga ari umunyabinyoma. Ngaho noneho aho niho nari mpereye kuri iyo ngingo ya mbere. Ku ngingo ya kabiri muri iyi nsanganyamatsiko turi kwigana, noneho nyuma y'ukureba uburyo ijambo ry'Imana rikomeye, turashaka noneho kureba umumaro waryo. Iyo umuntu aryakiriye mu mutima rimumarira iki? Mu gitabo cyitwa Zaburi y'119, umurongo w'103, hatubwira neza yuko ku bantu bakira ijambo ry'Imana, ku bantu barikunda, haratubwiye ngo hatubwiye aya magambo akurikira: ku bantu bakunda ijambo ry'Imana barikunda baravuze aya magambo. Zaburi y'119, reka tuhasome aya magambo maze twumve. Zaburi y'119, umurongo waho ni uw'103. Ku bantu bakunda ijambo ry'Imana baravuze ngo: amagambo yawe aryohereye ubu bugeni mu nkanka zanjye, arushubuki kuryohera mu kanwa kanjye. Uyu ni Dawidi, iyo yari yaravuze ati amagambo y'Uwiteka ngo aramuryohera, ngo arushubuki kuryoherera. Mbese nawe ujya wumva ijambo ry'Imana rijya rikuryohera? Kuri bamwe naho riri kuvugirwa bajya bumva batahagera, nubwo banahagera ntago bajya bumva barifitiye amatsiko, nubwo barifigirira amatsiko bajya bumva badafite ubushake bwo gukora ibyaryo. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo uyu munyezaburi Dawidi we ngo yararibonye, ngo abona riryohereye mu nkanka ze ngo kuruta ubuki. Ngaho namwe murebe uburyo ubuki abantu uburyo babukunda, yewe usibye no kubukunda gusa atari no kuryoha gusa, reba n'umumaro bufite, icyo bumarira umubiri. Reba icyo bumarira amaraso, mbese ubuki reba icyo bumarira ubwonko. Ubuki ni bwiza, rero umumaro w'ubuki ijambo ryo ry'Imana ryo rirusha ubwo buki umumaro. Ngaho noneho reka tujye mbere. Ijambo ry'Imana dore ku bantu bumva ribaryoheye rikabaryohera nk'uko ryaryoheye umunyezaburi, hepfo baravuze ngo amategeko wigishije ampesha guhitamo, nicyo gituma nanga inzira z'ibinyoma zose. Iyo iri jambo umuntu arikunze akajya yumva riryoshye, akajya yumva rifite uburyohe buruta ubw'ubuki, akajya amenya ngo uko ubuki buvura, ijambo ry'Imana naryo riravura, kandi ryo rikavura nyinshi ziruta izavura ubuki, kuko ijambo ry'Imana rivura umubiri rikavura n'umutima. Noneho birakwiriye yuko abantu bongera guha agaciro ijambo ry'Imana kandi rikabaryohera. Abantu ntibajye bumva aho rivugirwa batahagera, kandi ntibajye bumva bahagera gusa ngo baryumve ntibakurikize ibyaryo, ahubwo bakwiriye kumenya yuko kuryakira mu mutima ari byo bifite umumaro kuruta kuryumva. Ngaho muri kino gitabo nanone muri Petero ya mbere bagerageje gukomeza batubwira, Petero ya kabiri bagerageje gukomeza batubwira icyo ijambo ry'Imana rimaze iyo umuntu yamaze kuryakira mu mutima. Ngaho reka tujye mbere, haranditse aya magambo muri Hangana, ahubwo ni Timoteyo
ni Timoteyo ya kabiri igice cyaho cya gatatu umurongo wa cumi na gatandatu. Naho reka tuhasome uyu murongo, tugerageze no kwihuta cyane. Ngaho ni Timoteyo ya kabiri, ku muntu n'ubundi wakiriye ijambo ry'Imana akarituza mu mutima, atari ugupfa kuryumva gusa, kuko kuryumva byonyine bifite n'icyo bitwaye, bifite n'icyo bitwaye gikomeye. Ngaho muri kino gitabo cya Timoteyo, Timoteyo ya kabiri ibice bitatu ku murongo wa cumi na gatandatu, haranditse ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana bifite umumaro, nk'uko turi kwigana ngo ni akamaro k'ijambo ry'Imana. Rifite umumaro wo kwigisha umuntu. Bwa mbere, ijambo ry'Imana ryigisha umuntu, rikamwigisha kumenya guhitamo icyiza n'ikibi, rikamwigisha kwirinda inzira z'ibinyoma, rikamwigisha kwirinda ibyangiriza, noneho agahitamo ibimugirira neza. Baravuze ngo rifite umumaro wo kwigisha no kwemeza umuntu ibyaha bye. Iyo rimaze kwigisha umuntu, riranamwemeza ibyaha bye. Kandi reka tubabwire ngo iki kijambo ry'Imana rikora ni icy'ingenzi cyane, kuko nta muntu n'uyu n'umwe washobora gukira, washobora kugera ku ntambwe iyo gukira icyaha ariyo kucyihana, igihe cyose ataracyemera. Nk'uko mubizi, umutumwa rukumbi w'icyaha ni ukucyemera, nk'uko byanditse mu gitabo cya Yeremiya ibice bitatu umurongo wa cumi na gatatu, niho handitse ngo erega icyo nshaka ni kimwe gusa, ni uko wemera ibyaha byawe, ibyo wacumuye ku Uwiteka. Iyo umuntu ataragera kuri iyi ntambwe yo kwemera ibyaha no kubikira, ntabwo kiba kizabaho. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana iyo rije rirakubwira ngo burya wahemukiye kanaka, noneho waryemera, wakwemera gukingurira iryo jambo ry'Imana rikakwemeza ibyaha, maze ukaba ubonye inzira yo kubikira. Ijambo ry'Imana rero ririgisha, ryamara kukwigisha, ryamaze kukubwira ibyiza n'ibibi, ugahitamo ibibise cyangwa ibyiza, noneho hanyuma rikanakwemeza ibyaha, ibyo ushobora kuba wakoze, nanone rikurangiye aho ushobora kuba wanyuranije n'ubushake bw'Imana, kuko ijambo ry'Imana ari ryo rihishura ubushake bwayo. Ngaho harakomeje ngo no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. Noneho iyo rimaze kukwemeza ibyaha ukabyemera, riragutunganya kandi rikaguhanira gukiranuka, ugasigara uri umuntu utunganye, wakwishimirwa n'Imana kandi wakwishimirwa n'imbere y'abantu. Noneho ijambo ry'Imana rifite umumaro ukomeye, abantu bakwiriye kuryitaho. Ngaho ikindi ijambo ry'Imana ritumariye ni uko ijambo ry'Imana ridukura mu mwijima. Ijambo ry'Imana riratumurikira rikadukura mu mwijima. Ngaho urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye urwandiko rwa kabiri rwa Petero murambabarira, urwandiko rwa kabiri rwa Petero handitsemo iri jambo ritugaragariza neza yuko iyo umuntu
yakira ijambo ry'Imana rimukura no mu mwijima rikamugeza mu mucyo w'itangaza, ubwo rimurinda kugendera mu binyoma. Ngaho ni muri kino gitabo cy'urwandiko rwa kabiri rwa Petero, igice cyaho ni icya mbere, umurongo waho ni uwa 19, haranditse ngo: nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho. Nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuze umwijima, rigakesha ijoro, rikageza aho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu. Ngaho ijambo ry'Imana baravuze ngo rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuze umwijima, rigakesha ijoro. Iyo ijambo ry'Imana rimurikiye abantu, rikuraho umwijima ugatamururwa, nuko abantu b'Imana bagasigara bagendera mu mucyo, ibinyoma bikavaho, bakagendera mu mucyo w'itangaza. Turagerageza gusoma aya magambo ari mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye. Ndahasoma amagambo makeya. Iki gitabo cy'Intambara Ikomeye, ndahasoma amagambo make, aranditse ngo: the people of God are directed to the scriptures as their safeguard against the influence of false teachers and the delusive power of spirits of darkness. Baravuze ngo abantu b'Imana bayoborwa mu byanditswe nk'ingabo ibakingira imbaraga nk'ingabo ibakingira imbaraga y'abigisha b'ibinyoma ndetse n'ubuhendanyi ndetse n'ubuhendanyi bw'imbaraga y'umwijima. Ngaho yego, ijambo ry'Imana ngo abantu b'Imana bayoborwa mu byanditswe byera nk'ingabo ibakingira imbaraga y'abigisha b'ibinyoma ndetse n'ubuhendanyi bw'imbaraga y'umwuka w'umwijima. Baravuze ndumva ni n'aya magambo yonyine nari nshaka, kuko ntashaka gusoma byinshi. Baravuze ngo iyo ijambo ry'Imana abantu baryize neza, rituma abantu batagendera mu mwijima, kuko baravuze ngo iyo abantu bize ijambo ry'Imana riyobora abantu mu byanditswe, ngo abantu b'Imana bayoborwa mu byanditswe, ngo nk'ingabo ibakingira imbaraga y'abigisha b'ibinyoma ndetse n'imyuka iyobya. Noneho bana b'Imana, birakwiriye kugira ngo abantu iri jambo ry'Imana barikunde, kandi abantu be kujya bakunda yuko ribabwira ibyo bo bashaka ko ribabwira, ahubwo bajye bumva ibyo Imana yashatse kubabwira inyuze muri ryo. Kuko muri iminsi iheruka, muri iki gitabo cya Timoteyo, hahanuwe ko abantu aho kugira ngo bumve iby'iri jambo ribabwira, bo bazajya bashaka kuyobora ijambo ry'Imana aho kugira ngo bemere ribayobore. Ngo abantu bazaba bariho ngo bateye batya muri kino gitabo cya Timoteyo. Reka turebe ko aya magambo twayabona muri iyi minsi iheruka. Nubwo iri jambo rishinzwe kurinda abantu inyigisho ziyobye, ariko abantu barazikunze kuko batera umugongo ijambo ry'Imana. Ngaho iki gitabo n'urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo, urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo, ibice bine, umurongo waho ni uwa gatatu, haranditse ngo: kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya, yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo. Abantu muri iyi minsi ya none
ntabwo bashaka umuntu wababwira ibyaha byabo, ntabwo bashaka umuntu wababwira ibinyuranye n'ubushake bwabo, ahubwo bashaka abababwira ibyo kubashyeshyenga, bashaka abababwira yuko bazagira amahoro, bashaka ababwira yuko hari ubukire imbere, bashaka mbese abababwira ibyiza gusa. Ariko ijambo ry'Imana niko ryabahanuye, baravuze ngo mu minsi y'imperuka nuko bazaba bameze. Nubwo ijambo ry'Imana ari ryo gukura abantu mu mwijima, ariko nanone abantu ntibashaka kuva muri uwo mwijima, kuko ari nabo bashaka guhitamo. Kuko ngo abantu ngo bazajya bishakira abigisha ngo bahuje n'irari ryabo. Noneho biradukwiriye kugira ngo kubashaka agakiza, kubashaka kuzabona ubugingo, bazirikane yuko iki ijambo ry'Imana ryashyiriweho ni ugukura abantu mu mwijima, abantu bakajya bemera ijambo ry'Imana rikabayobora, ahubwo bo ntibashake kuyobora ijambo ry'Imana, ngo bashake yuko ijambo ry'Imana ryanyura aho bashaka. Urasanga neza yuko abantu bagerageza kumva hari imirongo bashakashaka yashyigikira ibyabo. Ubwo niba ari umusinzi agashaka umurongo washyigikira gusinda. Kandi reka mbabwire ngo umuntu wese ushaka umurongo washyigikira ibibi bye kugira ngo binakunde binakirisiturwe, ntabwo umuntu ashobora kubura umurongo yakwishingikirizaho. Birakwiriye kugira ngo abantu bajye bashakisha uburyo ijambo ry'Imana rishaka ko bagenda akaba ari ryo bayoboka, aho kugira ngo bashake yuko ijambo ry'Imana ribayoboka, ahubwo bakayoboka ijambo ry'Imana. Ngaho twihuta turajya ku kindi kundi mumaro w'ijambo ry'Imana, nuko hirya yo kuba rikura abantu mu mwijima, ijambo ry'Imana riraneza, ijambo ry'Imana rireza. Bana b'Imana, reka tubabwire neza yuko twahindanijwe n'icyaha, ariko umugambi w'Imana ntabwo Imana ishaka yuko dukomeza kuba banduye, ahubwo nubwo icyaha cyaduhindanije, ibyo muzabisoma mu gitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero muzingo wacyo ni uwa 9 paje ya 21. Ntabwo turi buhasome kuko tudafite umwanya. Baravuze ngo icyaha cyinjiye no mu ijuru ngo gihindanya n'ubwiza bw'ubutungane bw'imico y'abamarayika. Noneho icyaha cyahindanije n'abari bari mu ijuru, bigeze noneho mu isi gihindanya umuntu, uburyo umuntu asigaye akora ibibi neza neza yamara no kubikora, akanashaka n'uburyo n'ibihamya yabitangira kugira ngo byanze bikunze binakunde bibe byiza. Noneho iri jambo ry'Imana y'abantu baryakiriye mu mutima rirabeza, uko byanditse mu gitabo cy'Abatesalonike ba mbere ibice 4 umurongo wa gatatu w'icyo gice cya 4 haranditse ngo icyo Imana ishaka ni ukwezwa kwanyu no kwirinda gusambana. Imana ishaka yuko twezwa, niyo mpamvu ntago kwezwa dushobora kukugeraho bitanyuriye mu ijambo ry'Imana, bitanyuze mu kuryumva hanyuma ngo tunarishyire mu bikorwa. Biragoye kuko abenshi nubwo harimo abatarayobotse ibinyoma, ariko nanone bayobotse ijambo ryo kumva gusa, ariko gushyira mu bikorwa kikaba ari ikibazo gikomeye, ari nacyo gitumye abenshi basohoza umurongo wanditse mu gitabo mu rwandiko rwa 2 rwa Timoteyo ibice 3 ahanditse amagambo ari kutubwira ngo mu minsi y'imperuka ngo abantu ngo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Impamvu yo kutagira imbaraga z'uko kwera, bakazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako, ni uko abantu baherereye mu ruhande rwo gukunda kumva gusa, ariko ntibaherera mu ruhande rwo gushaka gushyira mu bikorwa. Ngaho
ijambo ry'Imana rero rireza nk'uko ari nacyo Imana idushakira. Icyo ishaka ni ukwezwa kwanyu ndetse no kwirinda gusambana, ndetse nk'uko byanditse mu gitabo cya Matayo ibice 5 umurongo wa 48 haratubwiye ngo namwe muwe mukiranutse nk'uko so wo mu ijuru akiranuka. Uru ni rwo rugero rwo gukiranuka dukwiriye guharanira kugeraho, kubaho dukiranuka nk'uko na Data wo mu ijuru akiranuka. Reka rero twihute nanone ku yindi ntambwe, nuko ibyanditswe byera nanone iyo umuntu abikunze bijya bimurinda guhemukira Imana. Ibyanditswe byera iyo umuntu abikunze bimurinda guhemukira Imana, kandi muzirikane neza yuko hirya yo guhemukira Imana byo ni agahinda kazaba kuba tarumviye. Rero ijambo ry'Imana iyo abantu baritunze mu mitima rijya ribarinda no guhemukira Imana, nk'uko byanditse mu gitabo cy'Abefeso ibice 5 uwo murongo woreka musome ibice 5 umurongo waho ibice 5 umurongo waho n'uwa 10 Abefeso, uko ijambo ry'Imana y'abantu bari bitse mu mitima ribarinda guhemukira Imana. Ngaho ibice 5 Abefeso umurongo wa 10, reka mbere ku murongo wa 9 haranditse ngo kuko imbuto z'umucyo ari ingeso nziza zose no gukiranuka n'ukuri. 10 mushakashake uko mwamenya iby'umwami ashima, mushakashake uko mwamenya iby'umwami ashima. Iyo abantu bamaze gusobanukirwa n'iby'umwami ashima, nta handi bimenyerwa ni mu ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu Zaburi y'119 umurongo wa 11 hatubwira iri jambo. Ngaho Zaburi y'119, Zaburi 119, Zaburi 119, reka turebe aya magambo kuko ni kuri aka kagingo turi buze no gusa n'abahiniraho. Zaburi 119 kuri uyu murongo, kuri aka kagingo kari kutubwira ngo iyo abantu baramutse babitse ijambo ry'Imana mu mutima riragenda rikabamarira kwirinda guhemukira Imana, nicyo rijya ribafasha. Ngaho haranditse mpereye ku murongo wa 10 ndageza ku wa 11, nagushakishije umutima wose ntukunde ko nyoba ngo ndeke ibyo wategetse. Ijambo ry'Imana riravuze ngo nagushakishije umutima wose ntukunde ko nyoba ngo ndeke ibyo wategetse. 11, nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho, nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Abenshi ijambo ry'Imana ntago ribitswe mu mitima, abenshi ribitswe mu bwenge gusa kuba bashobora kurisobanurira abandi, abandi mubare munini ribitswe mu bitabo biri ku gahimbi. Ariko irifite umumaro ni iribitswe mu mutima, niryo iyo ugiye kunyura ahangaha rijya rikubwira ngo iyi niyo nzira aba ariyo unyuramo, maze ugatandukana no guhemukira Imana ukabaho uri uw'Imana yishimiye bitewe n'uko ijambo ryayo ryabaye mu mutima wawe rikakuyobora. Kuko ijambo ry'Imana iyo ribaye mu mutima rihindura imibereho rikakugira icyaremwe gishya, ugahinduka uwanga ibyo wari ukunda kandi nanone ugakunda ibyo wangaga. Ngicyo icyo ijambo ry'Imana rimarira umuntu waryakiriye. Rero reka nge nawe twisuzume turebe niba igihe tumaze turyiga hari icyo ryaduhindiyeho mu mibereho yacu, turebe niba amahame yaryo yari iharatuye mu mitima yacu, maze niba atari uko biri tugambirire gukosora tugendere mu bushake bw'Imana. Nibyo nabasabira kugira ngo muri uyu mugoroba
twese ari abaryakiriye rikorere mu mitima yacu, ari abataryakira barihitemo kuko niryo ryabarinda kuyobagurika, kandi nanone bizaturinde guhemukira Imana. Ngaho Imana muri uyu mugoroba ibitubashishe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ubwo mwene data arakoze kandi Imana ishimwe cyane imunyurijemo ijambo ryayo ari naryo twigiraga hamwe turi kwiga agaciro karyo. Ntekereza ko abenshi twakurikiye kandi sobanukiwe no gukomera kwaryo ndetse n'agaciro karyo, aho yahereye atubwira gukomera kwaryo ahereye ku mateka ko ari ryo yaremesheje byose, kuko ni musomye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere ngo yaravugaga niba ivuze ngo izuba rize cyangwa se ngo umucyo nubeho ukabaho n'ibindi byose igenda ibiremesha ijambo ryayo, kuko ryari rikomeye riri kurikoresha mu kurema, na niko na n'ubu rikomeye iyo rigeze mu mitima y'abaryumvishe. Aho asoreje atwereka ko icyiza atari ukuryumva gusa, ahubwo ari no kuribika mu mutima. Icyo ridukorera ni ukuturinda abigisha b'ibinyoma ndetse rikatweza ndetse rikaduha n'imbaraga yo kudahemukira Imana. Reka noneho muri aya masaha ijambo ryayo turibike mu mitima yacu, rizaturinde guteshuka inzira y'ukuri mu izina rya Yesu. Amen.